itoze iga kwiyitaho. Iyitaho mu buzima bwawe bwa buri munsi. Niwiyitaho uzarekera kwirukanka inyuma y'abantu, uzarekeraho guhiga abantu bataguhiga, uzarekeraho kwirukanka inyuma y'abantu batakwirukankaho. Rero iyiteho, iha umwanya. Abantu bose bari mu buzima bwawe, iyo barimo kuguhemukira bigukomeretsa umutima. Rero reka gukomeza uhanga amaso kuri abo bantu, ahubwo wowe ihangaho amaso, wikorera ibyiza, urya ibyiza, ujya heza, mbese ibintu byose bituma umubiri wawe cyangwa se ubwonko bwawe bugubwa neza. Impagarike y'umubiri yose iguwe neza nibyo ugomba gukora. Ntibizagutera ikibazo kwicara uri wenyine ngo wumve rwose uryohewe n'ubuzima wicaye uri wenyine. Buri igihe cyose utaritoza kuba uri wenyine ngo wumve urishimye, buriya abantu bose bazajya baza mu buzima baje kugira ibyo batwara. Kandi kubera yuko ubayeho ubuzima ushaka yuko abantu baba mu buzima bwawe wishima nuko bahari, niyo mpamvu bikugora. Rero uyu munsi ndimo ndatoza, ndashishikariza abantu utangira kuryoherwa n'ubuzima bari bonyine. Tangira uryoherwa n'ubuzima uri wenyine, uri mu ruziga rw'abantu bake cyane cyangwa se 2, 3, 4, 5. Nturyoherwa n'ubuzima kubera ko abantu benshi bari mu buzima bwawe. Ni wiyitaho wenyine, uzajya ukora imishinga yawe kandi uzajya uyigera, uzabirebe. Hari abantu benshi bagutesheje igihe, wahoraga ubaha umwanya buri gihe udafite umwanya wo gukora ibyawe. Uyu munsi aba bantu rero nubashyira ku ruhande, uzabona umwanya wo gukora ya mishinga cyangwa ya maproje yawe yari yarakunaniye. Rero iyitaho, wihe umwanya, wihe igihe, wikunde, wikundwakaze, ikunde, wishyigikire. Numara kwikunda ukihikira, uzajya ukurura abandi bantu mu buzima bwawe bameze nk'uko inzozi zawe zimeze. Urekeraho gukomeza ukurura abantu bakwangiza cyangwa bakwangiriza. Rero ita ku nzozi zawe, inzozi mu bijyanye n'amafaranga, inzozi zijyanye n'impagarika yawe y'ubuzima, uhora ufite ubuzima buzima, ubuzima buzira indwara, buzira umuze. Rero ibi nubyitaho, uzabona no kwihimira kuri ba bantu bajyaga babona yuko ubatezeho amakiriro. Itoze kutagira umuntu n'umutegaho amakiriro, ahubwo umenye neza yuko akimuhana kazi imvura ihise. Tangira witoze kwitegaho amakiriro wowe ubwawe. Ikintu cya kabiri, uburyo bundi ushobora kwihimura ku bantu bose bakubabaje, nuko witoza gukira wenyine badahari. Gukira mu bwonko. Umubabaro baba baraguhaye urakwangiza, ukakwangiza amarangamutima. Rero ubasha gukira badahari.